Kigali biravutse ubwo se simbarabuye bashari kuramba uwatatsigana bw'ingo z'abami basaga barindwi batuye umusozi muzaze muhasure baturusha zahabu na peteroli tukarusha umutekano n'amahoro baturusha mizira n'indege tukabarusha siyanse na tekinike ongeraho n'inkotanyi zahagaritse jenoside yakorewe abatutsi ntibayihagaritse barebera mukomere amashyi intore zirusha inama irasobanutse. Don't act like you for me. Don't act like you for me. Don't act like you for me. Sabila na maura Karisa bisoma byose Nini navuze Umusoza w'ibyiza Ibutatse Rwanda Igenda Rwanda urezeza umeka amahoro Ibyiza bibutatse Rwanda ni byinshi cyane sinabivuga ngo mbirangize. Mesdames et messieurs, nous sommes Indatigwa Baizi, troupe de la ville de Kigali. Il était une fois dans le ciel une magnifique planète bleue, mais un jour elle a pris feu. Tout a commencé avec ces pays prospères qui n'étaient pas du tout sincères. Et lorsqu'on parle de ces gaz en effet de serre qui avaient soudé, étendu le désert, augmenté la température de la terre, empoisonné la mer et provoqué des cancers, bientôt les forêts disparaissaient, les rivières s'en sécheraient, le monde était à l'envers et la terre avait laissé place à l'enfer. Partout dans la nature, des montagnes, des déchets, surtout des sachets, le fleuve Amazon lui-même avait séché. La nature était très fâchée, personne ne pouvait se cacher. Au lieu de veiller à la garde des belles, l'homme la rendait chaque jour plus poubelle. Ignorer ses appels et ses rappels, pour pas toujours des arbres pour sa tour de Babel. Ignorer de regarder les choses en face, de prendre conscience de ce qui se passe. L'écosystème avait de grands problèmes à cause de l'homme qui forme et qui déforme afin qu'il réforme. Les océans appuyaient si fort la mort, la plage donnait la nausée, personne ne pouvait s'y reposer. Dutarame Kigali yacu. Dutarame Kigali yacu na. Dutarame Kigali yacu. Dutarame Kigali yacu. Murakoze. Kigali dukunda komeje kutubera igisubizo. Ibi byose mubona aha bidutera umunezero bikaturinda amastress. Iyo twaje gutarama twiga byinshi by'umuco wacu bikatwibagiza iby'ahandi harimo byinshi bitwangiza. Mujye muza dutarama. Murakoze. Ibyiza turusha benshi ni uruhu n'imahanga aho barabizi. baturusha zahabu
baturusha zahabu na peteroli, tukarusha umutekano n'amahoro. Baturusha mizira n'indege, tukabarusha siyanse na tekiniki. Ongeraho n'inkotanyi zahagaritse jenoside yakorewe Abatutsi. Ntibayihagaritse barebera. Mukomere amashyi intore zirusha intambwe. Birasobanutse. Rwanda nawe y'amahoro, abawe twarabiranye, ntawe uzira gukora mu jisho duhari, tuzarinda ibyo twagezeho, umusanzu wacu ni ukumva no kumvira, uzibeshya agakora mu jisho, tuzamubwira kimwe twese, ubundi dutambire Kigali yacu. Nimuze dutarame tubabwire amateka ya Kigali nuko yahanze ikitwa Kigali n'ubu. Na bamwe bakubwira ngo ntiyari Chad kandi umukoro n'umudage burya barakubeshya. Isibe ndakubujije. Hariya koze imitwe y'intoki ku musozi wa Kigali imbere ya Kigali. Niyi Kigali vuba. Ahubwo mutubwire abatware ko nyuma y'uko ari Chad kandi abyukije Kigali. Imyaka isaga 120 maze dutegura aniverseri. Kigali, reka mbabwire Kigali. Iyi Kigali tuyikesha Cyilima na Kigeli Mukobanya. Mu Rwanda k'u Rwanda rubaciye iteka ati iki gihugu ni Kigali. Kuva muri icyo kinyejana cya 14 Kigali biravutse. Ubwo se simbarabuye bashaka kuramba. Uwatatsigarura by'ingo z'abantu basaga barindwi batuye umusozi. Muzaze muhasure. Umujyi wa Kigali wibarutse itorero. Tubatuye u Rwanda ruzira umwaka. U Rwanda rwiza, u Rwanda rweza, u Rwanda utasanga ahandi. Maze tubisabire babyeyi, muzane abana banyu, indatirwa bezi zibatoza umurage wacu, bakurire mu biganza by'umuco, mugire amahoro.